Yesu ashimwe. Mureke twongere dufatanyirize hamwe gushimira Imana muri uyu mwanya kubw'aya mahirwe iduhaye kugira ngo twige ijambo ryayo. Reka kubaha Imana dusenge. Data wera, Mana nziza, Mana ishobora byose, twishyize mu biganza byawe muri uyu mwanya kuko uri Imana yacu kandi dukunda. Ntacyo twakora tutagufite, nta ntambwe n'imwe twatera tujya mbere tutari kumwe nawe. Muri uyu mwanya turagusabye cyane kugira ngo ubane natwe muri iki cyigisho tugiye kwiga gishingiye ku ijambo ryawe. Turagusabye twinginga cyane kugira ngo turinde Satani. Muri iyi minsi ya nyuma uduhe kumenya no gusobanukirwa, kandi Mwuka wawe wera akorere mu mitima yacu. Nyagasani uturinde umubi Satani, mu izina rya Yesu, amen. Nshuti muvandimwe ukurikiye iki cyigisho, reka twongere dushimire Imana cyane kubw'aya mahirwe iduhaye kugira ngo dukomeze kwiga iri jambo ryayo. Mu nsanganyamatsiko dufite nk'uko byagaragaye mu cyigisho cya mbere, ivuga ngo umudendezo w'idini ushingiye ku bworoherane, ubumwe n'amahoro ni ibendera rya Satani mu itorero. Umudendezo w'idini ushingiye ku bumwe n'ubworoherane, ubworoherane, ubumwe n'amahoro ni ibendera rya Satani mu itorero. Mu cyigisho cya mbere twarebeye hamwe uburyo Satani yakoresheje umudendezo w'idini ushingiye ku bworoherane, aho idini rya gikristo ndetse n'irya gipagani boroheranye ku ngingo zibatandukanya, maze bakareba buri dini ryose rikagira inyigisho zaryo zireka kugira ngo barebe ahantu bashobora guhurira. Ibyo bintu rero mu cyigisho cya mbere twagaragaje akaga kabyo, twigira hamwe uburyo ibintu byabaye ku itorero rya gikristo. Icyigisho cya mbere cyagaragaje uburyo mu itorero rya gikristo ibintu byose byahise ko bihinduka bitewe n'icyo kintu cyitwa umudendezo w'idini ushingiye ku bworoherane, ubumwe n'amahoro. Mu cyigisho cya mbere twabonye yuko icyo gihe inyandiko zigaragaza yuko Mwuka wera yahise ko ava ku itorero rya gikristo ryariho muri icyo gihe, kandi ibindi byose byahise ko bikurikiraho ni uko itorero ryahise ko ribonekamo imigabane ibiri y'abantu, bamwe babyemeye abandi batabyemeye. Abantu batabyemeye nibo bantu bakomeje umurongo w'itorero rya gikristo, mu gihe abandi bari babihisemo bakomeje gahunda yo kunga ubumwe n'ubupagani, kandi byarangiye bitabaje ukuboko kwa leta, maze bibyara icyo bita Kiliziya Gatulika. Bishatse kuvuga nk'uko nabivuze mu cyigisho cya mbere, Kiliziya Gatulika ntibaho iyo hatari ubutegetsi mu bya politike. Icyigisho cya mbere cyatugaragarije uburyo Kiliziya Gatulika yabayeho bitewe n'uko ubukristo ndetse n'ubupagani byiyunze, kandi bikarangira inyigisho zose za gikristo zihindutse, ubukristo bukakira ubupagani, gahunda y'imigenzo ya gipagani akaba ariyo itangira kuzajya ikurikizwa. Twabonye yuko icyo kintu cyatumye Mwuka wera ava ku itorero rya mbere, kandi ikindi cyahise kugikurikiraho ni uko itorero rimaze gutakaza Mwuka Muziranenge ryatangiye kwitabaza ubutegetsi mu bya politike kugira ngo ribashe kuhata cyangwa se kugenga imitimanama y'abantu. Ibyo bintu rero twarimo kurebera hamwe uburyo ibyo bintu byongeye kubaho ku itorero ry'Imana ry'Abadivantisiti umunsi wa karindwi muri iyi minsi yacu dusohoyemo. Twabonye yuko mu kinyejana cya kane itorero Satani yahigaga ryari itorero rya gikristo ryo mu kinyejana cya kane, itorero ryo mu gihe cya Perugamu ndetse
nk'uko yabigenje nyine muri icyo kinyejana cya kane, niko no muri iyi minsi y'imperuka yongeye kubikora. Mbese muri iyi minsi y'imperuka Satani yabigenje ate? Nuko yafashe itorero ry'Imana ry'Abadivantiste imbere y'amahanga y'isi, akarihereza icyubahiro, akarizamura, amaleta y'isi akarishimira ikintu gikomeye cyane cyitwa yuko aribo bashyigikiye, yuko aribo bashoboye gutegura, mbese gushyigikira ikintu cyitwa umudendezo w'iby'idini. Reka mbabwire bantu b'Imana, ibyo bintu nababwiye mu cyigisho cya mbere yuko byagiye bikorwa, itorero ryabikora ukagira ngo nuko isi rikunze kandi rishimira, naho ubundi yari gahunda ya Satani. Nk'uko yari gahunda ya Satani gutegura iyi gahunda y'umudendezo w'idini ishingiye ku bworoherane, ubumwe n'amahoro, yari gahunda ya Satani kugira ngo ashinge ibendera rye mu itorero. Naberetse ibintu byinshi cyane byahindutse mu itorero ryacu ry'Abadivantiste. Nababwiye yuko ibyo mu yandi madini bitazigera na gatoya bihinduka, ahubwo ibyo mu itorero ryacu ry'Abadivantiste umunsi wa karindwi ari byo Satani azarwana intambara kugira ngo ibyo bintu bishingiye ku mahame y'ijambo ry'Imana rikureho. Ariko nababwiye yuko ibyo bintu atazabigeraho kandi atazabishobora, bitewe n'uko abantu bose bagize itorero ry'Abadivantiste umunsi wa karindwi ntabwo ibyo bintu bazabyemera. Hari abantu bazemera kugendera ku kuri kuzuye kw'ijambo ry'Imana, hari abantu bazafata icyemezo cyo gukurikiza Bibiliya ndetse n'umwuka w'ubuhanuzi batitaye ku cyubahiro cy'abantu. Niyo mpamvu ibyo bintu nubwo Satani yabigerageje ashaka kuzabikora, ntabwo azabishobora. Niyo mpamvu ari amagambo aboneka mu gitabo cy'intambara ikomeye, paje 426. Hari amagambo agaragaza yuko icyo kintu cyagombaga kubaho mbere yuko igihe cy'akaga kigera. Ayo magambo aboneka mu ntambara ikomeye, paje 426, aravuga ngo ubwo umugabo uteye ubwoba uzaba wegereje, inteko nini y'abantu bavugaga ubwabo ko bizera ubutumwa bwa Mariko wa 3, ariko bakaba batarejejwe binyuze mu kumvira ukuri, bazava ku kejo maze bifatanya n'abarwanya ubwo butumwa. Ubwo bazifatanya n'ab'isi kandi bagahuza na b'imigambi, bazaba babona ibintu kimwe, maze ubwo ikigeragezo kizabageraho bazaba biteguye guhitamo ikiboroheye aricyo ruhande rurimo benshi. Nuko ijambo ry'Imana ryerekana yuko bamwe mu bantu bagize itorero ry'Abadivantiste umunsi wa karindwi, bamwe bemeraga ubutumwa bwa Mariko wa 3, bazava ku kejo bakajya kwifatanya n'abarwanya ubwo butumwa. Ikizabaho nuko bazaba babona n'ababurwanya bose bakajya babona ibintu kimwe. Ikindi kintu giteye ubwoba ari nacyo kiri kuba muri iyi minsi, ari nacyo cyanteye gufata umwanya ngategura kuri iyi nsanganyamatsiko turiho kuganiraho. Dukomeze. Abantu bafite impano ndetse bazi kuvuga neza, bahoze bishimira ukuri, bazakoresha izo mpano zabo mu gushuka no kuyobya abantu benshi. Reka mbabwire, igihe turimo ni igihe cyo gushuka no kuyobya abantu benshi. Niyo mpamvu turi mu gihe cyo gukuraho abantu amaso yacu tukayahanga Imana, amaso yacu tukayahanga ijambo ry'Imana. Amagambo akomeza kuri paje 427 uravuga ngo bazahinduka abanzi bakomeye babo bizeraga kimwe. Niyo mpamvu mbabwira ngo iyi migabane ibiri igomba kubaho, kandi uyu mugabane wahisemo kugenda nk'uko isi igenda, uyu mugabane wahisemo kubona ibintu nk'uko isi iri kubibona, uzanga undi mugabane wa kabiri w'abantu batazabyemera. Bazahinduka abanzi babo bakomeye, bazahinduka abanzi ba bagenzi babo mu buryo bukomeye cyane. Kandi ubwoko bw'Imana mu minsi iri imbere, aba bantu bakomeje umurongo w'Imana, ubwo bagiye kujyanwa mu nkiko, aba bahakanyi bavuye mu itorero nibo bazaba ari inkoramutima za Satani mu kubashinja no kubashyashyariza kugira ngo babateze abayobozi. Ibyo bintu bigomba kubaho mu minsi iri imbere. Ibyo bintu nabasobanuye ibintu intambwe zagiye ziterwa
nyuma y'uko itorero rya gikristo mu kinyejana cya kane ryemeye iki kintu cyitwa umudendezo w'idini, mbabwira yuko izo ntambwe arizo zizaterwa kuva amadini yose ya giprotestanti binyuze muri iki kintu cyitwa umudendezo w'idini ushingiye ku bworoherane, ubumwe n'amahoro, yose yarihurije hamwe. Kandi n'itorero ry'Imana ry'Abadivantisi umunsi wa karindwi ntirisigare, naryo rikaboneka muri iki kintu cy'impuzamatorero. Nababwiye yuko kugira ngo Satani asingire, agende asingire itorero ry'Abadivantisi umunsi wa karindwi, kugira ngo Satani yikorere ibendera rye arizana rishinge mu itorero ry'Abadivantisi umunsi wa karindwi, yaciye muri iki kintu cyitwa umudendezo w'idini ushingiye ku bworoherane, ubumwe ndetse n'amahoro. Ibyo bintu ababikoze batanga impamvu z'uko aribwo buryo bwiza babonye bashobora kuba bakoresha kugira ngo bagere kuri aba bantu bazababwirize. Ariko hari amagambo nifuza kubasomera aboneka mu ntambara ikomeye paje 362, aravuga ngo, reka duhere hejuru. Aravuga ngo iyo abakristo bahisemo kwifatanya n'abatubaha Imana kandi batayizera, baba bishyize mu kaga k'ibigeragezo. Ndasubira muri amagambo. Iyo abakristo bahisemo kwifatanya n'abatubaha Imana kandi batayizera, baba bishyize mu kaga k'ibigeragezo. Satani wiyoberanyije abarabakingiriza ngo batamubona, ntibabasha kubona ko bene abo bazababera umutego wo kubashyira mu kaga, kandi ko igihe cyose bazaba bifatanyije n'ab'isi mu mico, mu magambo no mu migenzereze, buhoro buhoro bazakomeza bahume kugeza ubwo bazarindagira. Gukurikiza imigenzo y'ab'isi bituma isi ihindura itorero, ntibyigera rihindurira isi ku kwakira Kristo. Kwimenyereza icyaha nta kabuza bigera aho bisa nkaho kitari ikibi. Uhitamo gufatanya n'abakozi ba Satani, bidatinze nawe azagera ubwo atagitinya shebuja wabo. Mu gihe turi mu murimo tukageragezwa nk'uko byagenze kuri Daniyeli ari ibwami, dukwiriye kumenya tudashidikanya ko Imana izaturinda. Ariko niba ariko ubwacu twishyize mu bigeragezo, bitinda bitebuka tuzatsindwa. Aya ni amagambo atangaje cyane, atanga umuburo kuri iki kintu. None ushobora kwibaza ati, none se ko dusohoye mu minsi mibi, mu by'ukuri itorero ni gute ryari kwitwara mu bihe nk'ibi ngibi? Ni gute abayobozi b'itorero, ni gute abagize itorero bari bwitware mu bihe nk'ibi? Bantu b'Imana, ndajya mbabwira yuko atari njye ufite igisubizo cyabyo, gusa ijambo ry'Imana rifite igisubizo kuri buri kibazo cyose kijyanye n'iby'umwuka dushobora kugira. Mbese ijambo ry'Imana nta kintu ryavuze ku kintu kijyanye no kwifatanya n'abatizera. Mbese mu ijambo ry'Imana ntaho abantu bagakwiriye kuba barakuye inama zibakingira gukora icyo kintu kitemewe n'Imana. Reka tubaze ijambo ry'Imana icyo rivuga. Reka dusome igitabo cya Yezira, igice cya 4 umurongo wa 3. Igice cya 4 umurongo wa 3 aravuga ngo, ariko Zerubabeli na Yeshuwa n'abandi batware b'amazu ya ba sekuruza b'Abisirayeli barabasubiza ati, ntacyo duhuriyeho cyatuma mwubakira Imana yacu inzu, ahubwo nitwe ubwacu tuzayubakira Uwiteka Imana ya Isiraheli, nk'uko kuri umwami w'Ubuperesi yadutegetse. Ijambo ry'Imana ryerekana igihe abantu 50,000 bahagurukaga bavuye i Babuloni baje gusanura i Yerusalemu kuko hari harasenyutse. Bageze umugabane wa mbere ugizwe n'abantu 50,000, igihe bahagurukaga bayobowe n'umugabo bita Zerubabeli ndetse na Yeshuwa umutambyi, baragiye bageze mu gihugu cy'iwabo bagiye gusanura urusengero, bahuye n'ikigeragezo gikomeye cyane cy'ubwoko bw'Abasamariya basanzeyo, kandi abo Basamariya basengaga ibigirwamana batemera Imana yo mu ijuru. Ariko Abasamariya bagize icyifuzo cyo gufatanya n'ubwoko
bw'Imana umurimo wo gusanura urusengero. Ariko nagira mbabwire yuko igisubizo bahawe bagihabwa n'abayobozi bari bayoboye iri tsinda ry'ubwoko bw'Abisirayeli, iri tsinda ry'Abayuda bari bavuye i Babuloni. Igisubizo Abasamariya bahawe cyaravugaga ngo ntacyo duhuriyeho cyatuma dufatanya namwe kubakira Uwiteka Imana yacu inzu. Mbese itorero ry'Abadivantisi umunsi wa karindwi hari aho rihuriye n'ayandi madini mu kubwiriza ubutumwa bwa marayika wa gatatu? Mbese itorero ry'Abadivantisi umunsi wa karindwi si bo batoranyijwe n'Imana, akaba ari bo Imana itoranya muri iki gihe cya nyuma kugira ngo bakoreshe ubutumwa bwa marayika wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, babwirize isi yose imenye Imana rurema, harimo n'isabato yo mu itegeko rya kane. Ibyo bintu niko bimeze. Niyo mpamvu ntabwo Abadivantisi umunsi wa karindwi kugira ngo basohoze inshingano yabo ku isi bakeneye ubufasha bukomotse mu yandi madini. Ntabwo dukeneye gushyigikirwa n'ayandi madini. Ntabwo ubutumwa bwacu kugira ngo buzakirwe n'abandi bo mu yandi madini bidusaba kubanza kugirana nabo imishyikirano, bidusaba kubanza gukundana nabo cyane no kumenya no kubisobanuraho cyane. Ubutumwa Imana yaduhaye burumvikana, kandi icyo Imana yatubwiye, ntabwo Imana yatubwiye kubanza kwifatanya kugira ngo abo bantu bazemere ubutumwa tubwiriza, nk'uko Imana yabujije Abisiraheli kwifatanya n'amahanga gipagani. None se abayobozi b'Abisiraheli ntibari kumva yuko bagize umugisha wo kwifatanya n'Abasamariya? Ariko barabirebye babona yuko icyo kintu cyo kwifatanya bizababera umutego, maze Yesu wa Nazareti barabyanga. Icyo kintu ni ikintu cyakozwe, kandi tugiye kubona urundi rugero rwa kabiri rwa Bibiliya. Urwo rugero ni uruhe? Uyu wari umurimo wo gusanura urusengero. None umurimo wo gusanura urukuta byo byagenze ute? Uyu murimo wakozwe na Nehemiya n'abandi b'Isiraheli bamufashije igihe abanyamahanga bamuzengerezaga. Umugabo bita Tobiya, umugabo bita Sinabarati, umugabo bita Geshemu bakaza bababujije amahwemo. Ni gute umugabo bita Nehemiya yagiye yitwara mu mitego yose y'ubwifatanye n'abo banzi b'ukuri n'abanzi b'ijambo ry'Imana? Igihe Nehemiya yagwishwaga bamutegaga imitego yo gushaka kwifatanya nabo kugira ngo bibe intandaro yo guhagarikwa k'umurimo wabo. Ni iyihe nyifato Nehemiya yabigizemo? Tugiye gusoma amagambo aboneka muri Nehemiya igice cya kabiri, dushatse twahera ku murongo wa 17. Dusomye twihuta, aravuga ngo mpera ko ndababwira ntimureba ko tumeze nabi, ko i Yerusalemu habaye amatongo n'amarembo yawo akaba yarahiye? Nimuze twubake inkike y'i Yerusalemu, tutagumya kuba igitutsi. Mbabwira ukuboko kw'Imana yanjye uburyo kwangiriye neza, mbabwira n'amagambo umwami yambwiye. Baravuga bati nimuhaguruke twubake. Nuko biyungamo bagira imbaraga zo gukora uwo murimo mwiza. Ariko Sinabarati w'Umwahoroni na Tobiya umugaragu w'Umwamoni na Geshemu w'Umwarabu babyumvise baraduseka, badushinyagurira batugaya bati ibyo mukora ni ibiki? Murashaka kugomera umwami? Ababanzi b'ukuri, ababanzi b'umurimo Nehemiya n'abavandimwe be bakoraga, nta kindi bahise ko babarega kugira ngo umurimo wabo uhagarare. Babareze ibirego bishingiye ku mpamvu z'ibya politike. Umurongo wa 20, maze ndabasubiza nti Imana nyir'ijuru niyo izatubashisha, nicyo kizatuma twebwe abagaragu bayo duhaguruka tukubaka. Ariko mwebwe nta mugabane, nta buryo, nta n'urwibutso mufite muri Yerusalemu. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko nta mugabane Tobiya, Sinabarati na Geshemu bari bafite muri Yerusalemu. Nta rwibutso, nta n'uburyo bari bafite muri Yerusalemu ngo babe babasha gufatanya nabo uyu murimo wo kubaka urukuta. Reka mbabwire, bamwe mu bantu b'Imana, ikintu cyagiye kirengera abantu b'Imana nuko barebaga imitego ya Satani ihishwe. Buri gihe cyose Satani yagiye atega ubwoko bw'Imana agashaka kubuhuza n'ubupagani.
buri gihe cyose satani yagiye atega ubwoko bw'Imana agashaka kubuhuza n'isi. Iki kintu nicyo yakoreye Abisirayeli bari i Shitimu bagiye kwambuka. Ishitimu hatikiriye umubare munini cyane w'Abisirayeli bari bamaze imyaka 40 bazenguruka mu butayu. Abo bose bari bagiye kurokoka, byarangiye barimbukiye Ishitimu, kandi uburyo satani yakoresheje ni bumwe gusa, ni ugufata abantu b'Imana akabunga n'ubupagani. Iki kintu nicyo cyabayeho mu gihe cyo kwa Nowa, nuko abana b'abantu barongoye, nuko abana b'Imana habayeho kwihuza k'ubupagani ndetse n'ubukristo. Abo mu muryango wo kwa Seti bahuzwa n'abo mu muryango wo kwa Kayini. Abana b'Imana barongora abakobwa b'abantu, niko ijambo ry'Imana rivuga mu Itangiriro igice cya 6. Iyo gahunda yo guhuza abantu b'Imana n'abantu b'isi nibwo buryo satani yagiye akoresha kugira ngo bubere umutego umurimo w'Imana. Umurimo w'Imana ntujye imbere bitewe nuko satani yabaga yafashe ubupagani akabuhuza n'ubukristo. Niyo mpamvu icyo kintu nta kindi kintu satani yakoresheje muri iyi minsi ya nyuma, by'umwihariko ku itorero ry'Abadivantiste b'umunsi wa 7, yuko uretse yuko binyuze mu kintu cyitwa umudendezo w'idini ushingiye ku bworoherane, ubumwe n'amahoro, yabashije gushinga ibendera rye mu itorero ry'Abadivantiste b'umunsi wa 7, guhuza ubupagani ndetse n'ubukristo. Mbese Abadivantiste b'umunsi wa 7 mu nshingano Imana yaduhaye zo kuburira iyi si yacu dukoresheje ubutumwa bw'abamarayika 3, mbese iyo nshingano ihuriye n'iya Isilamu, mbese iyi nshingano ihuriye n'iy'Ababuda, iyi nshingano ihuriye n'iy'Abahindu, iyi nshingano ihuriye he n'iy'Abagatulika, ihuriye n'iy'Abadeperi, ihuriye n'iy'Abangilikani. None bantu b'Imana, ndajya mbabwira yuko iki kintu satani yaragidudeze. Niyo mpamvu umurongo ugenderwaho n'ayo madini, uyu murongo wabangamiye igahunda z'ivugabutumwa, wabangamiye ukuri dusanzwe, ukuri twigisha, wabangamiye ubutumwa bwa Mariko wa 3. Ariko reka mbabwire icyo kintu nababwiye yuko Imana itazabyemera. Imana izahagurutsa abantu ibahereze Mwuka Wera, kandi ibi bintu byananiye itorero, ibi bintu byananiye abayobozi b'itorero. Kubera kwifatanya n'isi, Imana igiye gutoranya abandi bantu, Imana igiye gutora abantu. Turi mu gihe Imana iri gutoranya abagabo n'abagore bayiyeguriye, abagabo n'abagore bahora basenga kandi bafite kwizera. Intambara ikomeye, paje 425, hagaragaza yuko abo bantu ari Imana izakoresha mu gusoza umurimo wayo. Nibo bantu Imana izakoresha ikabahereza imbaraga ya Mwuka Muziranenge, ikabakoresha kugira ngo basoze uyu murimo wayo uheruka. Ntabwo ibi bintu bizakorwa n'abantu bigiye mu mashuri. Ntabwo kubikora no gukora umurimo uheruka bizaba bishingiye ku mashuri umuntu yize cyane ajyanye n'iby'iyobokamana. Oya, siko bizagenda. Imana izatoranya abantu bishingiye kubera yuko abo bantu biyeguriye Imana, bahisemo kuyoborwa n'Imana, ntabwo bahisemo kuyoborwa n'abantu. Abo bantu niba abantu Imana igiye gukoresha bagasoza umurimo wayo uheruka. Mbese muvandimwe wanjye, mushiki wanjye, mukuru wanjye, murumuna wanjye, ukurikiye kino cyigisho, muri abo bantu Imana iri gutoranya muri iyi minsi, wowe urimo? Iyo tugiye gusoma nanone amagambo aboneka mu gitabo cya Nehemiya igice cya 6, ni amagambo agaragaza imitego yose, amagambo agaragaza imitego yose Nehemiya bamuteze, nk'uko tubisanga mu gitabo cya Nehemiya igice cya 6. Baravuga ngo bukeye babwira Sinabarati na Tobiya na Geshemu Umwarabu n'abandi banzi bacu yuko nubatse inkike, kandi yuko nta cyuho gisigaye kuri yo, nubwo nari ntarakinga inzugi ku marembo. Uyu murimo wo kubaka urukuta, inkike cyangwa urukuta, uru rukuta rwagombaga kuzamuka. Reka dusome amagambo aboneka mu gitabo cy'abahanuzi n'abami kuri paje ya 335.
dusobanukirwa n'impamvu Tobiya na Sinabarati na Geshemu barwanyaga uyu murimo wo kubaka urukuta. Baranditse baravuga ngo Sinabarati nabo bari bafatanyije ntibahangaye kurwanya abayuda ku mugaragaro, ariko kubw'ubugome bwiyongeraga bakomeje gukorana umuhati wabo mwibanga kugira ngo bace intege, bakure umutima kandi bagirire abayuda nabi. Urukuta ruzengurutse Yerusalemu rwari rwegereje kurangira kuko imirimo yihutaga cyane. Igihe rwari kuba rwuzuye ndetse n'amarembo yarwo agashingwa, abo banzi ba Isirayeli ntibari kugira ibyiringiro byo kuba bakoresha imbaraga ngo binjire mu murwa. Ndajya mbabwire ngo nta yindi mpamvu yatumaga Tobiya, yatumaga Sinabarati, yatumaga Geshemu barwanya uyu murimo wo kuzamura urukuta. Nuko uru rukuta rumaze kuzura, nta buryo Sinabarati, nta buryo Geshemu, nta buryo Tobiya bari kuzakoresha kugira ngo bagere mu murwa w'i Yerusalemu. None se bantu b'Imana, izi mbaraga eshatu zibumbiye hamwe turimo kureba ni izihe mbaraga? Mu Byahishuwe igice cya 13, Ibyahishuwe igice cya 16, ni izihe mbaraga zizarwanya umurimo w'Imana? Imbaraga zishize hamwe. Izo mbaraga turaza kuzibona yuko ari ikiyoka gishushanya ubutegetsi bwa leta, kandi izo mbaraga ni ubuprotestanti bwaguye, kandi izo mbaraga ni inyamaswa iboneka mu Byahishuwe 13 ariyo ubupapa. Reka mbabwire ngo izo mbaraga uko ari eshatu nizo Satani yahurije hamwe mu kurwanya ubwoko bw'Imana n'umurimo wayo mu gihe cya nyuma. Ni imbaraga eshatu. Buri gihe cyose Satani yamwahuza imbaraga eshatu mu kurwanya umurimo w'Imana. Reka mbabwire, iyo dusomye mu gitabo cy'urwa kabiri rwo ku Ngoma igice cya 20 umurongo wa 20, tuzabona Satani ahuza imbaraga eshatu z'abantu bo ku musozi Seyiri, Abamoni n'Abamowabu, mu kurwanya umwami bitaga Yehoshafati. Uzasoma amasomo atandukanye ya Bibiliya agaragaza yuko Satani yahuzaga imbaraga eshatu, maze izo mbaraga eshatu yazihuza akarwanya umurimo w'Imana. None hano muri Nehemiya igice cya 6 bimeze ute? Nehemiya igice cya 6 turaza kubona yuko Satani yakoze ikintu nk'icyo ngicyo. Aragenda ahamagaza Tobiya, ahamagaza Sinabarati, ahamagaza Geshemu kugira ngo arwanye umurimo w'Imana. Nehemiya igice cya 6 barakomeje baravuga ngo nuko Sinabarati na Geshemu barantumira ngo nze duhurire mu kirorero kimwe mu byo mu gisiza cya Ono, ariko bashakaga kungirira nabi. Nanjye mbatumaho intumwa ndababwira nti ndakora umurimo ukomeye, sinashobora kumanuka, nta mpamvu yo kwica umurimo ngo manuke mbasange. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko Nehemiya bamaze kumuhamagana bamubwira ngo wowe manuka uve ku murimo urimo gukora wo kubaka inkuta, uze dusange tujye inama z'icyo twakora. Nehemiya aravuga ngo nta mpamvu yuko nakica umurimo ngo manuke nze mbasange. Mbese si cyo gisubizo itorero ry'Abadivantisiti umunsi wa 7 cyagakwiriye kuba cyarabwiye amadini yo hanze? Mbese si cyo gisubizo Abadivantisiti umunsi wa 7 bagakwiriye kuba barabwiye ubutegetsi mu bya leta? Reka mbabwire, ntabwo Imana ijya yishimira ubufatanye budashingiye kuyubaha. Reka badusoma ayo magambo nanone aboneka mu gitabo cy'Abami n'Abahanuzi paje 290. Haravuga ngo Imana yari yaravuze ati ntuzagire isezerano usezerana nabo, kandi abari bamaze kwiyegurira Uwiteka ku gicaniro cyari cyubatswe imbere y'urusengero rwe rwasenyutse, babonye ko umurongo utandukanye ubwoko bw'Uwiteka n'isi ugomba guhora ugaragara mu buryo budashidikanywaho. Banze gufatanya n'abatari kuyoboka ngo bemere iby'Imana isaba, nubwo abo bari bazi ibisabwa n'amategeko y'Imana. Reka nsubire muri aya magambo ukuntu atangaje muyumve. Ni amagambo avuga ngo banze gufatanya n'abatari kuyoboka ngo bemere iby'Imana isaba, nubwo abo bari bazi ibisabwa n'amategeko y'Imana. Hano barakomeje baravuga ngo amahame yavuzwe mu gutegeka kwa 2 kugira ngo yigishe Abisiraheli agomba gukurikizwa n'ubwoko bw'Imana kugeza ku iherezo ry'ibihe.
kugubwa neza nyakuri bishingiye mu gukomeza umubano ushingiye ku isezerano twagiranye n'Imana. Ntidukwiriye na rimwe gukoresha ihame mu buryo budakwiriye tubinyujije mu kugira ubufatanye n'abatubaha Imana. Hari akaga gahoraho kuko abavuga ko ari abakirisito bazageraho batekereza ko kugira ngo bagire ijambo mu bisi bagomba kwisanisha n'isi ku rwego runaka. Nyamara nubwo imikorere nk'iyo yasa n'aho izana inyungu zikomeye, iteka amaherezo yayo ari igihombo mu by'umwuka. Ubwoko bw'Imana bugomba kudakebakeba bukirinda imbaraga nto yose ishaka kwinjira yifashishe inyungu zireshyeshya zituruka ku mwanzi w'ukuri. Ubwoko bw'Imana n'abagenzi n'abimukira muri iyi si kandi baca mu nzira yugarijwe n'akaga ntibugomba kumvira ibishuko byihishe nk'uburyarya ndetse n'inyungu zireshyeshya dushyirwa imbere kugira ngo bibe byaduteshura kukumvira. Reka mbabwire, Imana yatanze inama zose zishoboka zibuza abantu b'Imana kwivanga n'ab'isi, ariko ab'iki gihe bo barabyanze. Ariko turimo kurebera hamwe muri ibi byigisho uburyo Imana izakomeza gukora, kuko nimba abantu bahagaze bo yo ntizahagarara, ahubwo abantu bo bakomeze nibatihana bazakomeza barigitire mu mwijima wa Satani, kandi amaherezo yabyo ni uko bizababyarira kurimbuka. Ariko najya mbabwira ngo ni abantu nibahagarara Imana yo ntizahagarara. Imana izakomeza umurongo wayo. Imana nk'uko nabibabwiye izakomeza itoranya abantu, izakomeza izana abandi bakoze mu murimo wayo. Reka turebere hamwe uburyo byagendekeye abagorozi ba Giprotestanti. Turimo kurebera hamwe uburyo abantu b'Imana bagiye bahura n'ibintu nk'ibi ngibi itorero ry'Abadivantisi umunsi wa karindwi ryahuye nabyo. Twarebye abagabo bita Zerubabeli ndetse na Yoshuwa uburyo babyitwayemo. Twabonye umugabo bita Nehemiya uburyo yabyitwayemo. Tugiye kurebera hamwe nanone uburyo abagorozi ba Giprotestanti babyitwayemo. By'umwihariko tugiye kurebera hamwe inkomoko y'Ubuprotestanti. Inkomoko y'Ubuprotestanti, Ubuprotestanti nk'uko tugiye kubisoma byakomotse ku bikomangoma byo mu Budage mu mwaka w'1529 ubwo bangaga itegeko ryashyizweho. Iryo tegeko naryo mu kanya tugiye kurireba. Byagenze ute mu Budage? Martin Luther ndetse n'ibikomangoma byo mu Budage byagenze ute? Intambara ikomeye, paje 142. Bumwe mu buhamya bukomeye bwigeze buvugwa mu bugorozi bwabaye guhakana inyigisho z'i Roma kwakozwe n'ibikomangoma byo mu Budage byayobotse Kirisito, kwabereye mu nama y'abategetsi bakuru b'Isipure mu mwaka w'1529. Ubutwari, ukwizera no gushikama kw'abo bantu b'Imana byahesheje umudendezo mu bitekerezo no kuyoborwa n'umutimanama kubo mu myaka yakurikiyeho. Uguhakana kwabo niko kwahesheje itorero rivuguruye izina ry'Abaprotestanti. Amahame y'uko guhakana niyo shingiro ry'Ubuprotestanti. Reka mbabwire, amahame aba bantu ibikomangoma byagendeyeho, amahame byakoresheje bihakana niyo shingiro ry'Ubuprotestanti. Reka mbabwire abantu b'Imana, kandi ibi bikomangoma nibyo byitiriwe ijambo ryitwa abahakanyi cyangwa Abaprotestanti. Aha turi mu Budage. Iyi nama yabaye 1529 ibereye ahantu bita Cyprus cyangwa se Isipure. Iyi nama imaze kuba, Martin Luther yabujijwe kuza muri iyi nama. Ariko iyi nama yitabiriwe nk'uko muzabisoma muri iki gitabo cy'intambara ikomeye, yitabiriwe n'abantu b'ingeri zose zitandukanye. Muri iyi nama ndagira mbabwire yuko Kiliziya Gatolika yari yitabaje ubutegetsi mu bya leta. Niyo mpamvu yitabiriwemo n'umwami w'abami, ndetse no mu gihe atabonetse yagiye yohereza umusimbura. Bityo iyi nama n'ibikomangoma byayijemo. Ariko ntabwo ndibuze kujya muri buri kantu kose kavugiwe muri iyi nama n'akabaye n'ibyabaye, ahubwo ngiye kurasa ku ntego mbereke icyifuzo Kiliziya Gatolika yifuzaga ku Buprotestanti.
icyo cyifuzo ni ikihe? Intambara ikomeye paje 143 hari amagambo avuga ngo abapadiri basabye za leta zayobotse ubugorozi ko zitazuyaje zakwemera gucibwa urubanza n'inkiko za Roma. Ku rundi ruhande abagorozi basabaga umudendezo bari barahawe mbere. Bishatse kuvuga ngo abapadiri baragiye basaba umwami w'abandi, baravuga ati rero twebwe turifuza yuko ziriya leta zose zayobotse ubuprotestanti zizaba izacu, akaba ari twebwe turajya tuzicira urubanza. Ku rundi ruhande abagorozi bo basabaga umudendezo bari barahawe mbere. Abagorozi bakavuga ati natwe turabyanze, turifuza umudendezo, ntabwo dushaka yuko Kiliziya Gatolika ariyo irajya ica urubanza rw'aya maleta. Byarakomeje, ntibashoboraga kwemera ko Roma yongera kwigarurira izo leta zari zarakiranye ijambo ry'Imana umunezero mwinshi. Nk'uburyo bwo kumvikana, amaherezo byaje gusabwa ko aho ubugorozi bwari butarashinga imizi, iteka ryaciriwe uwo muzi rigomba kubahirizwa cyane, kandi ko muri leta zaciye ukubiri n'iryo teka, ndetse naho babasha kubahiriza iryo teka ntibigire akaga k'umuvurungano. Basabwe kutagira ubugorozi bushya bakora, ubwo nta kongera kubwiriza bindi bishya byagombaga gukorwa. Basabwe kutongera gukora ubundi bugorozi bushya. Ntibagombaga kugira ingingo iteza impaka bavugaho, bagombaga koroherana, ingingo ziteza impaka bakazihorera. Ntibagombaga kurwanya kwizihiza misa. Ibinyoma byose byagombaga gusagamba abagorozi ntacyo babikozeho. Kandi ntibagombaga kugira umugaturika w'i Roma wemererwa kwinjira mu itsinda ry'ababuteri. Ikindi bakoze nuko nta muntu wagombaga kwihana ngo ave mu idini rimwe ajye mu rindi. Nta mugaturika w'i Roma wagombaga kuva muri Kiliziya ngo ajye muri kwemera inyigisho z'abagorozi mu idini yo kwa Baruteri. Ibyo nibyo byabaye muri iyo nama, niwo mwanzuro w'abapadiri bifuzaga yuko Protestanti bwakira. Ariko inyifata abaprotestanti bagize, ndashaka yuko ariyo dukuraho icyigisho gikomeye cyane. Ibyo bintu bikaba ari nabyo byagakwiriye kuba byarakozwe n'abadivantisi b'umunsi wa karindwi igihe basabwaga kujya muri iki kintu cyitwa umudendezo w'iby'idini ushingiye ku bworoherane, ubumwe ndetse n'amahoro. Izo ngamba zemejwe n'inama y'abategetsi bakuru, maze zinezeza cyane abapadiri n'ibyegera bya papa. Iyo iryo teka riza kubahirizwa n'imbaraga nyinshi, ubugorozi ntibwajyaga kugera aho bwari butaramenyekana, cyangwa ngo bushinge imizi bukomere aho bwari bwaramaze kugera. Umudendezo wo gutanga ibitekerezo by'umuntu wari gukomwa mu nkokora, nta kwihana ngo umuntu ahinduke kwajyaga kwemerwa. Kandi inshuti z'ubugorozi zari zisabwe kumvira ayo mabwiriza yatanzwe ndetse n'ibyabuzanyijwe. Reka mbabwire bantu b'Imana, ariko reka mbabwire ikintu cya mbere muri iyi nama, leta zose zagombaga gucirwa urubanza n'itoro rya Kiliziya Gatolika, kandi izo leta ari iz'abagorozi ba Giprotestanti. Icyo ni icya mbere. Cya kabiri, nubwo abaprotestanti bo babyanze. Ikindi cya kabiri ni uko aba bantu inyigisho ziteza impaka bari kuzihorera. Ikindi ni uko bari kureka, abagorozi bagombaga kureka misa ikajya yigishwa ntihagire umuntu uyivugaho. Ikindi, byari bibujijwe yuko hagira umugaturika uva mu itorero rya Kiliziya Gatolika akemera ubugorozi. Ikindi baje gukora bwari uburyo bwo guhagarika ivugabutumwa, bakavuga ngo ntabwo byemewe kujya mu ntara nshya. Aho ubugorozi bwageze, leta ubugorozi bwagezemo zirahagije, ubwo babigumane. Aho butaragira, ubugorozi ntibwemewe kongera kujya kwigisha izo leta zindi zitaramenya inyigisho za kigorozi bwa Giprotestanti. Ibyo bintu ndajya mbabwire ngo ibikomangoma muzabisome muri iki gitabo kuri iyi paji y'144. Ntabwo ndi busome buri kantu kose, ariko ibyo bintu ndajya mbabwire ngo abagorozi bari bafite impamvu nyinshi. Muzabisoma, bari bafite impamvu nyinshi cyane bari kwemera izo ngingo Roma yari yatanze.
ariko igisubizo batanze cyanabaye ishingiro ry'ubuprotestanti. Nicyo kintu nifuza kubasomera muri iki cyigisho. Paje 146. Abagorozi bagaragaje inyandiko yo guhakana kwabo. Inyandiko ikomeye cyane yahise ishyikirizwa inama y'abategetsi bakuru. Abaprotestanti cyangwa se abagorozi bahise ko bagenda bategura inyandiko ikomeye cyane yo guhakana ibyo bintu. Iyo nyandiko niki yari yanditswemo? Baranditse baravuga ngo imbere y'Imana umuremyi wacu wenyine, umurinzi, umucunguzi n'umukiza uzaducira urubanza umunsi umwe, ndetse n'imbere y'abantu bose n'ibiremwa byose, dukoresheje iyi nyandiko mu buryo ubwo ari bwo bwose, mu bintu ibyo ari byo byose binyuranyije n'Imana n'ijambo ryayo ryera n'umutimanama wacu, ndetse no kugakiza k'ubugingo bwacu, duhakanye ko tutazemera cyangwa ngo tuyoboke iteka ryashyizweho. Ibi ni ibikomagoma mu Budage. Byaravuze ngo iki kintu cyo koroherana, iki kintu mushaka yuko mu madini tutazongera kubwirizamo, iki kintu kivuga yuko inkiko zose, amaleta yose ya giprotestanti azajya acirwa urubanza na Roma, iki kintu cyo gushaka kwihuza k'ubutegetsi na leta, ibyo bintu ntabyo tuzemera. Iri teka ryaciwe ntabyo tuzemera. Abo ni abaprotestanti bakoze icyo kintu. Abo ni ibikomangoma by'abaprotestanti bakoze icyo kintu. Ariko abakabaye abaprotestanti cyaratunaniye. Barakomeje. Twavuga iki? Turamutse twemeye iri teka, twaba duhamije ko iyi Imana ishobora byose ihamagariye umuntu kuyimenya. Uwo muntu ntabwo yashobora kwakira kumenya Imana. Nta nyigisho yakitwa iy'ukuri mu gihe inyuranye n'ijambo ry'Imana. Imana ibuzanya inyigisho y'ubundi bwoko ubwo ari bwo bwose. Umurongo wose wo mu byanditswe byera ugomba gusobanuzwa undi usobanutse neza kurutaho. Mu bintu byose bya ngombwa ku mukristo, iki gitabo cyera Bibiliya cyoroshye gusobanukirwa kandi kibereyeho kwirukana umwijima. Nuko rero kubw'ubuntu bw'Imana twiyemeje gukomera ku bibwiriza byonyine bitunganye by'ijambo ryayo nk'uko byanditswe mu isezerano rya kera no mu isezerano rishya, tutagize icyo twongeraho gihabanye naryo. Iri jambo niryo kuri ryonyine, niryo shingiro nyakuri ry'inyigisho zose n'ubuzima bwose, kandi ntirishobora gutsindwa gato cyangwa gutsindwa na gato cyangwa kutubeshya. Umuntu wubaka kuri urwo rufatiro azabasha gutsinda imbaraga zose z'ikuzimu, mu gihe ibyo umuntu yirata byose bihagurukirije kurirwanya bizatsindirwa imbere y'Imana. Kubera iyo mpamvu ntidushobora kwemera kwikorera umutwaro baduhatira kwikorera. Nanone kandi twiringiye ko nyakubahwa umwami w'abandi azakwitwaraho nk'umukristo ukunda Imana kuruta ibintu byose, kandi duhamije ko yaba we ubwe kandi namwe mwese twiteguye kumukunda kandi tukamwubaha, kuko ari inshingano yacu nyakuri kandi dusabwa n'amategeko. Najya mbabwira ngo uko kwari uguhamya kw'ibikomangoma mu nama y'1529. Ariko inyifato nk'iyi ngiyi ku badivantisi umunsi wa karindwi twebwe byaratunaniye. Ikintu dusigariyeho ni uburyarya no kumvisha abantu yuko ibyabaye ari bwo buryo bwiza bwagakwiriye kuba bwarakozwe kugira ngo ivugabutumwa rijye imbere. Ndagira mbabwire ngo Imana nta muntu ujya uyirwanirira. Buri muntu wese aba asabwa kuba mu ruhande asabwa kubamo. Ibindi bintu byose ni Imana ibizabikora. Ntabwo bidusaba kugira ngo tugire ubufatanye n'ab'isi kugira ngo tubabwirize. Ijambo ry'Imana rirasobanutse. Inshingano dufite kuri iyi si niyo kubwiriza ijambo ry'Imana. Abantu bagakurikiza umudendezo w'umutimanama wabo, bakabihitamo cyangwa bakabyanga. Ariko ntabwo Imana yegeze itubwira yuko dukwiriye kugirana nabo ubumwe n'ubwifatanye kugira ngo ukuri twigisha kuzabashe kumvikana.
ariko niyo mpamvu iyi nsanganyamatsiko iri kuri iki kintu cyitwa umudendezo w'idini ushingiye ku bworoherane, ubumwe n'amahoro. Ni ibendera rya satani yazanye ashinga mu itorero. niyo mpamvu hano turi mu Budage, turi kwa Martin Luther ndetse n'ibikomangoma byo mu Budage, ndetse bahuye n'iki kintu cyo gushaka kwihuza na Kiliziya Gatolika itaremeraga ijambo ry'Imana. Turimo kurebera hamwe uburyo aba bantu bo mu bihe bya mbere bagiye bitwara mu bibazo nk'ibi ngibi itorero ryaguyemo. paje 147 haravuga ngo intambara ikomeye. Amahame yari akubiye muri iyo mvugo ikomeye yo guhakana niyo pfundo ry'ubuprotestanti. Uku guhakana kwarwanyije uburyo bubiri bwo gutesha umuntu agaciro ku byerekeye kwizera. Reka mbabwire nahuranyije. Barwanyije ubwifatanye bw'idini na leta. Leta n'idini bigomba gutandukana gihabya. Abantu basabwa kumvira ubutegetsi bwa leta nk'ubwashyizweho n'Imana. Ariko mu gihe leta iri gusaba ibinyuranyije n'ijambo ry'Imana, tugomba kumvira Imana kuruta abantu. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryerekana uburyo abaprotestanti bagiye barwana intambara yo gutandukanya leta ndetse n'idini. Ikindi kintu cyabayeho ni uko barwaniye umudendezo w'umutimanama, kwishyira ukizana mu kuvuga ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu mbere yuko tuva mu Budage, reka dusome amagambo nanone aboneka mu ntambara ikomeye, paje 148 haravuga ngo iyo nyuma yo kugera ku rwego rw'intsinzi ubugorozi bugera bukaranzika kugira ngo ab'isi babukunde, bwari kuba butatiye ubudahemuka ku Mana ndetse no kuri bwo ubwabo, bityo bukaba bwizaniye gusenyuka nta kabuza. Reka mbabwire, iyo ubugorozi butaza kwitwara neza muri iyi nama y'529, icyo byari kubazanira ni ugusenyuka ubwabo. Kandi iki kintu nicyo cyabaye ku itorero ryo mu kinyejana cya 4, kandi nicyo cyamaze kuba ku itorero ry'Abadiventisi umunsi wa 7. Ibyabaye kuri abo bagorozi b'indahemuka birimo icyigisho ko abo mu bihe byose bizakurikiraho. Uburyo Satani akoresha arwanya Imana n'ijambo ryayo ntibwigeze buhinduka. Kugeza n'uyu munsi aracyarwanya ko ibyanditswe byera byaba umuyobozi w'abantu, nk'uko yabigenje mu kinyejana cya 16. Muri iyi minsi yacu hariho gutandukira gukabije, abantu bava mu mahame n'amabwiriza yabo. Bityo hari ubukene bwo kugaruka ku ihame ry'ingenzi ubuprotestanti bwari bushingiyeho, ariryo ryavugaga ko Bibiliya yonyine ariyo muyobozi wo kwizera n'ibyo umuntu agomba gukora. Satani aracyakoresha uburyo bwose afite kugira ngo abashe gukuraho umudendezo mu by'idini. Imbaraga irwanya Kristo abaprotestanti disciples barwanyije muri iki gihe irakorana imbaraga nshya ishaka kongera gushinga ubutware bwayo. Kudakebakeba ku ijambo ry'Imana kwagaragaye muri cya gihe kibi ubugorozi bwari burimo, nibyo byiringiro rukumbi by'ubugorozi muri iki gihe. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko abantu badakwiye gukebakeba, kandi ibyiringiro rukumbi by'ubugorozi muri iki gihe ni ijambo ry'Imana. None ngo amadini, ngo turebe ingingo amadini atandukaniyeho, izo ngizo zirengagizwe, kabone nubwo zaba zishingiye kuri Bibiliya. Ndajya mbabwire ngo ubwo ni uburyo bwa Satani, kandi ubwo buryo Satani yakoresheje kugira ngo ashinge ibendera rye mu kinyejana cya 4 mu itorero, kandi nabwo buryo Satani yakoresheje ku itorero ry'Abadiventisi umunsi wa 7, aribwo bwoko bw'Imana. Ariko reka mbabwire, nta bapfira gushira. Imana iracyafite abantu bayo, Imana iracyafite abantu bubaha amategeko y'Imana mu Badiventisi umunsi wa 7, kandi iki kintu cyakozwe n'abayobozi b'itorero ndetse n'abandi bantu bose bagishyigikiye. Ntabwo ariko abantu bose bazabyemera. Mbese turamutse tugiye mu gihugu cya Scotland, byagenze ute mu gihugu cya Scotland? Iyo usomye amagambo aboneka mu ntambara ikomeye, paje 182, hari umugabo bita Yohani Knox mu gihugu cya Scotland. Intambara ikomeye, paje 182, imbere y'igikomangoma, imbere y'umwamikazi w'igihugu cya Scotland, Yohani Knox yavuze amagambo atangaje cyane. Baravuze ngo
igihe bamuzanaga imbere y'umwamikazi wa Scotland, aho ubutwari bwa benshi mu bayobozi b'abaprotestanti bwari bwaracogoreye, Yohani Knox we yahamirije ukuri ashize amanga. Ntibashoboraga kumwigarurira bakoresheje amagambo ashyeshya, kandi ntiyadohokaga imbere y'ibikangisho. Umwamikazi yamureze ubuyobe. Umwamikazi yavuze ko Knox yari yigishije abantu kuyoboka idini ryabuzanyijwe na leta, kandi ko kubw'ibyo yari yarishe itegeko ry'Imana ritegeka ko abantu bose bakwiriye kubaha ibikomangoma bibategeka. Knox yasubije ashikamye ati, nk'uko idini nyakuri ridakomora imbaraga cyangwa ubushobozi ku bikomangoma byo mu isi, ahubwo rikomora ku Mana yonyine, niko abantu batagomba kubaka idini yabo ku byifuzo by'ibikomangoma bibategeka, kuko bijya bibaho kenshi ko ibikomangoma bidasobanukirwa n'idini nyakuri y'Imana kurusha abandi bose. Mbese iyo urubyaro rwa Aburahamu rwose ruza kuba rwarayobotse idini ya Farawo, ubwo bakoreye igihe kirekire, ndababaza madamu, mbese mu isi yose hari kuba irihe dini? Mbese iyo urubyaro rwose rwa Aburahamu rukiza kuyoboka idini ya Farawo, ku isi hari kuba hariho iyihe dini? Bishatse kuvuga ngo Yohani Knox nawe yarwanyishije iki kintu cyo gushaka guhuza idini ya Gikristo n'ubutegetsi bwa leta. Yarakomeje abaza umwamikazi wa Scotland ibibazo bikurikira: cyangwa se iyo mu gihe cy'intumwa abantu bose bayoboka idini y'ibikomangoma by'Abaroma, mbese ni irihe yobokamana riba ryarabaye ku isi? Mbese utekereza iki iyo abigishwa ba Yesu bakiza kuyoboka leta y'Abaroma? Ni irihe yobokamana isi iba ifite ubu ngubu? Reka nkubwire ngo itoro ry'Imana risabwa kubaha amategeko ya leta mu gihe atari kunyuranya n'iby'Imana ivuga, ariko Imana ibuza yuko ubwoko bwayo bukwiriye kwifatanya n'abantu batubaha Imana cyangwa ngo bifatanye n'ubutegetsi mu bya leta. Yarakomeje aravuga ngo, maze umwamikazi Mariya aravuga ati, musobanura ibyanditswe mu buryo bumwe, kandi nabo abigisha b'Abagatolika b'i Roma babisobanura mu bundi buryo. None nziringira nde? Kandi ninde uzaba umucamanza? Uyu ni umwamikazi yahise akacanganyukirwa, yibaza iyi mbaraga uyu mugabo imurimo imukoresheje, abihuza n'ibyo yabwiwe n'ab'i Roma, maze aribaza ngo nzayoboka nde? Ninde wo kuyoboka muri mwebwe, hagati muri mwebwe? Uyu mugorozi Yohani Knox yaramusubije ati, uziringira Imana yo yavugiye mu ijambo ryayo yeruye, kandi ibirenze ibyo ijambo ry'Imana rikwigisha ntukabyizere utitaye ku muntu uwo ari we wese ubyigisha. Ijambo ry'Imana ubwaryo rirasobanutse, kandi nihagira ahagaragara kudasobanuka, Mwuka Muziranenge utajya wivuguruza abisobanura neza kurushaho mu yindi mirongo, kugira ngo hatagira gushidikanya gusigara keretse kubinangira bagashaka kuguma mu bujiji. Niko umugabo bita Yohani Knox yasubije igikomangoma cyo mu gihugu cya Scotland. Paje 183. Mbese bigeze mu Bwongereza ni gute abaprotestanti byabagendekeye? Muzabisoma muri iki gitabo cy'intambara ikomeye, paje 183. nuko itorero ryo mu Bwongereza rya giprotestanti ryakoze icyo ryahunze muri Kiliziya Gatolika cyo guhuza ubutegetsi bwa leta ndetse n'idini. Buri gihe cyose ubutegetsi bwa leta bwahujwe n'idini, hahita kubaho kubangamira umudendezo w'umutimanama, kandi kibikurikira ni ukurengana, ni akarengane ndetse n'itoteza. Niyo mpamvu Imana yanga yuko leta n'idini byihuza, ikifuza yuko ubutegetsi bw'isi butandukana n'itorero ry'Imana. Niyo mpamvu ibi bintu bibaye mu Bwongereza, itorero ry'abaprotestanti rikoze icyaha cyo gufata umwami kikamugira umuyobozi mu by'idini, bahise ko bashyiraho umurongo w'ibwirizabutumwa, kandi umuntu wese uburenzeho bakamuhanisha kumuca ndetse no kumwirukana. Muzabisoma muri iki gitabo cy'intambara ikomeye, paje 183. Abaprotestanti ibi byabereye mu Buraya mu kinyejana cya 16 n'ikinyejana cya 17, ariko bahise ko bahungira mu gihugu cya Amerika. Bageze mu gihugu cya Amerika
dusomye ibyahishuwe igice cya 13 umurongo wa 11 hari amagambo avuga ngo, nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka, iyo yari ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama, ivuga nk'ikiyoka. Iri jambo rigaragaza iyi nyamaswa yazamutse iva mu butaka bishushanya bari abaprotestanti babaga bavuye mu Burayi bahunze akarengane bakajya mu gihugu cy'Amerika, aho bashinze leta yabo ishingiye ku mudendezo w'iby'idini, ndetse bakasaba yuko ubutegetsi bwa leta budakwiriye guhuzwa n'ubutegetsi bw'iby'idini. Ndifuza kubasomera amagambo agaragaza abaperezida b'Amerika bagiye bavuga. Iyo usomye igitabo cyitwa 50 Years in the Church of Rome, paje ya 697 na 664, hari amagambo perezida wa Amerika bita Abraham Lincoln yaravuze ngo, iyaba abanyamerika bamenya icyo nzi ku rwango rukomeye abapadiri ba Roma bafitiye ibigo byacu, amashuri yacu, uburenganzira bwacu bw'izahabu n'uburenganzira bwacu bwo kwishyura ukizana bwaguzwe agaciro gakomeye, ejo bari guhita ko babirukana bakabakura muri twe cyangwa bakabarasa nk'abagambanyi. Ndabizi ko abajesuite batajya bigera bibagirwa cyangwa ngo barekure, nta kwita kuko apfuye cyangwa aho apfiriye, bipfa gusa kuba apfuye ari ku nshingano ye cyangwa mu mwanya w'icyubahiro. Aya ni amagambo yanditswe yavuzwe n'umuperezida wa Amerika bita Abraham Lincoln. Hari andi nanone magambo yavuzwe na perezida Kennedy, nawe yaravuze ngo, nifuza Amerika aho itandukaniro hagati y'itorero na leta rigaragara cyane, aho nta muyobozi w'idini gatolika ubwira perezida naho yaba ari umugatolika uko akwiriye gukora, kandi aho nta pasiteri w'umuprotestanti uzabwira abayoboke be uwo bakwiriye gutora, aho nta dini cyangwa ishuri ry'idini runaka rihabwa inkunga cyangwa isumbwe mu bya politike, kandi nanone aho nta n'umwe wimwa umwanya mu buyobozi ngo ni uko idini ye itandukanye n'iya perezida wamushyizeho cyangwa yatowe n'abaturage. Ayo ni amagambo abaperezida b'Amerika bagiye bavuga mu myaka yashize, uretse ko byahindutse ubu ngubu, baharanira yuko ubutegetsi bwa leta butandukana cyane n'idini, ndetse bagaharanira yuko umudendezo wo gukurikiza umutimanama wubahirizwa. Tuzirikane ko leta zunze za Amerika ari igihugu cyashinzwe n'abaprotestanti bari bahunze akarengane bavuye mu Burayi bakajya muri Amerika. Ijambo ry'Imana ribona ukwaguka kwabo nk'inyamaswa ivuye mu gitaka, ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama. Amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama bishushanya umudendezo mu bya politike, leta n'idini aho bitandukanye, gutandukana cyangwa se separation between church and state, gutandukanya leta n'idini. Icya kabiri, umudendezo wo gukurikiza umutimanama mu by'iyobokamana. Uko niko leta zunze ubumwe za Amerika zigishingwa zari zimeze, ariko ijambo ry'Imana ryerekana yuko zizavuga nk'ikiyoka, bishatse kuvuga ngo uyu mudendezo mu by'idini wo gukurikiza umutimanama bizagera igihe uyu mudendezo mu by'idini ukurweho, kandi bizagera igihe ubutegetsi bwa leta n'ubutegetsi bw'idini byihuze maze bikureho umudendezo w'umutimanama. Ibi bintu n'abaperezida batandukanye, nk'umuperezida bita Thomas Jefferson wabayeho 1743 kugera 1826. Thomas Jefferson n'undi bita James Madison wabayeho mu 1809 akarangiza manda ye 1817. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko cyangwa se aya mateka yabo agaragaza yuko barwanya intambara, yuko ubutegetsi bw'idini na leta bitandukana. Bantu b'Imana, turimo kurebera hamwe ingero z'abakera kugira ngo tubigireho
iki cyigisho twatangiye tureba urugero rwa Ezira, twakurikijeho urugero rwa Nehemiya, twakurikijeho urugero rw'abaprotestanti mu cya 529, twavuye mu Budage kwa Martin Luther turagenda tujya mu gihugu cya Scotland ku mugabo bita Yohani Knox, twavuye muri Scotland tujya mu Bwongereza. Ubwongereza intambara yahavutse, ndetse nicyo dushobora kukwigira ku Bwongereza igihe amadini ya giprotestanti yihuzaga n'ubutegetsi bwa leta, uburyo bahise ko batangira guhata cyangwa se gutegeka umutimanama w'abantu, gukurikiza umutimanama mu byo kuramya, byavuyemo akarengane kandi bikarangira abagabo nka ba Yohana Bunyana bashyizwe muri gereza, uretse ko babigiremo umugisha bakandika ibitabo nk'umugenzi. Ariko abo baprotestanti bo mu Buraya babayeho mu kinyejana cya 16 na 17 bahunze akarengane, baragenda bajya mu gihugu cya Amerika, aho bashinze leta ishingiye ku gukurikiza umudendezo w'umutimanama mu byo kuramya cyangwa se gusenga, ndetse n'aho ubutegetsi bwa leta n'ibya politike bidakwiriye guhura. Hagomba kubaho urukuta rutandukanye leta n'idini. Ibyo nibyo byabaye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko najya mbabwire ngo ayo yose ni amateka yagakwiriye kuba yarigishije itorero ry'Abadivantisi umunsi wa 7. Kandi nanone ndashaka gusoreza kuri aya magambo avuga ngo ihame abigishwa batsimbarayeho bashize amanga mu gusubiza ababakomaga mu nkokora, bababuza kongera kuvuga mu izina rya Yesu, ryari ngo niba ari byiza imbere y'Imana kubumbira kuruta Imana, nimuhitemo. Iri hame niryo abayobotse ubutumwa bwiza baharaniraga gukomeraho mu bihe by'ubugorozi. Mu mwaka w'1529 ibikomangoma by'Abadage byateraniye ahitwa Diet of Cyprus, maze hatangarizwa itegeko ry'umwami w'abami ribuza ubwisanzure mu by'iyobokamana ndetse n'ikwirakwizwa ry'inyigisho z'abagorozi. Byagaragaraga ko ibyiringiro by'isi byari hafi kurangira. Mbese ibikomangoma byari kwemera iryo tegeko? Mbese umucyo w'ubutumwa bwiza wari guhishwa imbaga y'abantu? Yari ikiri mu mwijima. Ingingo zikomeye zireba isi zari zigeze ahakomeye. Abari baremeye imyizerere y'ubugorozi bari bafatanyije, kandi icyemezo bari bahuriyeho cyari iki ngo reka twambire itegeko mu bijyanye no gukora icyo umutimanama gusaba. Kuba ku ruhande rwa benshi sibyo bihabwa agaciro. Aya magambo araboneka mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa page 46. Dusomye page 47 hari amagambo avuga ngo iri hame tugomba kurishyigikira dukomeje no muri iki gihe cyacu. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko iri hame ry'abagorozi, iri hame ry'abantu babayeho mu binyejana byashize, rikwiriye gukurikizwa n'abantu bo mu gihe cyacu. Ibendera ry'ukuri n'ubwisanzure mu iyobokamana ryazamuwe n'abatangije itorero rivuga ubutumwa bwiza bafatanyije n'abahamya b'Imana mu binyejana byahise. Muri iki gihe cy'intambara iheruka nitwe ryaragijwe, mbese mu by'ukuri ko turi kuritambukira iri hame, kandi ari twebwe ryaragijwe. Inshingano yo kwita kuri iyi mpano ikomeye ifitwe n'abo Imana yahaye umugisha wo kumenya ijambo ryayo. Tugomba kwakira iryo jambo nk'umuyobozi w'ikirenga. Ntabwo tugomba kuyoborwa n'iby'amadini yumvikanyeho, ahubwo ijambo ry'Imana niryo muyobozi w'ikirenga ukwiriye kutuyobora kuri buri ntambwe yose dutera. Tugomba kwemera ubutegetsi bw'abantu nk'ubwashyizweho n'Imana, kandi tukigisha ko kumvira amategeko yabwo ari inshingano yera. Ariko mu gihe amategeko ya leta anyuranye n'iby'Imana itegeka, tugomba kumvira Imana kuruta abantu. Ijambo ry'Imana rigomba gufatwa nk'irisumba amategeko yose y'abantu. Niko Uwiteka buvuga, ntibigomba gusimbuzwa. Niko itorero rivuga, cyangwa ngo niko ubutegetsi bwa leta buvuga. Ikamba rya Kristo rigomba gushyirwa hejuru kuruta amakamba y'abami bo ku isi. Iri ni ijambo ry'Imana.
byerekana yuko ikamba rya Kristo rigomba gushyirwa hejuru y'amakamba yose y'abami b'isi. Shuti muvandimwe uteze amatwi iki cyigisho, turimo kurebera hamwe uburyo iki kintu cyitwa umudendezo w'idini ushingiye ku bworoherane, ubumwe n'amahoro cyahindutse uburyo Satani ashinga ibendera rye mu itorero ry'Imana. Mu cyigisho cya mbere twarabibonye. Muri iki ngiki cya kabiri tumaze kurebera hamwe aho icyo itorero ryagakwiye kuba ryarakoze, tugendeye ku nyifato y'abantu b'Imana babayeho mu bihe byashize. Shuti yanjye, birashoboka yuko waba ibi bintu warabigizemo uruhare uri umuyobozi w'itorero, ukaba ugize amahirwe yo gukurikirana kino cyigisho. Ibyigisho muri iyi minsi bicyaha abantu biri kwitwa yuko biri kwibasira itorero. Ibi byigisho biri kwitwa yuko biri gusebanya, ariko ndajya mbabwire ngo nta gahunda yo gusebanya dufite. Niyo mpamvu nkurarikira ibi bintu niba warabigizemo uruhare, inshuti yanjye ndakwinginga cyane kugira ngo ugende ubitekerezeho, ujye imbere y'Imana wihane, kubera yuko Imana yacu ari inyambabazi, ishobora kukubabarira. Ariko ibi bintu niba warabigizemo uruhare ukajya muri iki kintu cyo kwifatanya n'ayandi madini kandi ibyo bintu ukabishyigikira, ndajya nkubwire ngo turimo kwiga amagambo agaragaza uburyo Mwuka w'Imana nk'uko yavuye ku itorero ryo mu kinyejana cya 4, ni nako yavuye no ku bantu bose babikoze, ni nako yavuye ku bantu bose babiteguye, keretse gusa basubira imbere y'Imana bakihana. Ariko ndajya mbabwire ngo niba bagikomeje muri uwo murongo ntabwo bakiri kumwe n'Imana. Soma amagambo asoza. Magambo narayasomye aboneka mu gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka paje 26. Aravuga ngo iyo itorero rigaragaje ko ritakigendera mu ijambo ry'Imana, umwanya ryaba ririmo uwo ari wo wose, uko ihamagarwa ryaryo ryaba rikomeye kandi ryera kose, ntishobora gukomeza gukorana naryo. Itoranya abandi kugira ngo bikorezwe inshingano z'agaciro gakomeye, ariko aba nabo iyo batiyejejeho ibikorwa bibi byo mu mibereho yabo, iyo batigenzurishije amahame yo kwera no gukiranuka, icyo gihe Uwiteka abahana yihanukiriye kandi akabacisha bugufi batakihana, akabakura ku murimo akabavuma. Niba mutifuza kuvumwa n'Imana, muhindure icyerekezo mwahisemo kwerekeza. Muri iyi minsi turi gushungurwa, Uwiteka dushoboze guhitamo uruhande rwe, tutagendeye ku byifuzo by'abantu, ku nyigisho z'abantu, uko isi ishobora kutwakira, uko isi ishobora kutubona. Ndabinginze kugira ngo ijambo ry'Imana ritubere urufatiro, ritubere inkingi yo kwizera. Nibwo buryo gusa dufite bushobora gutuma tuzagira amaherezo meza. Ibyo ngibyo nibyo ngusabiye, nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Amen. Reka twubahe Imana dusenge. Turagushimiye cyane Nyagasani Imana ikomeye, uturinde Satani. Itorero riri mu gihe gikomeye cyane cy'akaga, ariko amaso menshi cyane y'abarigize ntabibona. Twishyize mu biganza kugira ngo duhirwe nawe. Uturinde umubi Satani, Mwuka Wera akorere mu mitima yacu kugira ngo twerekwe icyaha cyacu kandi dushoboze kukihana. Uturinde kwinangira, kuko kwinangira kwacu bishimisha Satani. Kwinangira kwacu bidutandukanya nawe bikatujyana mu ruhande rwe, kandi amaherezo bikazatuzanira kurimbuka. Uturinde kwinangira kw'imitima, ahubwo nimba hari icyaha tweretswe, nimba hari amakosa agaragaje kuri twebwe, twe kumva yuko turi gutukwa, twe kumva yuko turi gusekwa, twe kubyumva nko gusebywa. Nyagasani udushoboze kwikubita imbere y'ubwiza bwawe, kuko uri Imana ibabarira, ubasha no kutubabarira. Turakwinginze cyane kugira ngo ukomeze kuba mu ruhande rwacu, uturinde. Kandi dusengeye buri muntu wese wateye intambwe afata iki cyemezo, dusengeye umuntu wese wabiteguye,
dusenge abantu bose babishyigikiye. Nyagasani, tuzi neza iteka ryaciriwe itorero ryo mu kinyejana cya 4. Nimba hari imbabazi zishobora kugirirwa abo bantu ukomeze kubarebana amaso y'imbabazi. Nyagasani, tuzi yuko uri Imana ibabarira. Turabasengera tubasabira cyane kugira ngo umurongo bagiyemo, nubwo baba barawugiyemo kubw'umutego bakawujyamo kubw'ubujiji, turabasabiye cyane kugira ngo imbaraga mwuka muziranenge yongere ibasange babuze amahoro, ibereke yuko umurongo bahisemo upfuye, maze bongere bagaruke ku rufatiro rw'ijambo ryawe. Nibyo tubasabiye natwe twisabira mu izina rya Yesu.